Reka tuguhe ikaze wowe udukurikira umunsi ku wundi, aho tugiye kubazanira noneho ahantu hari amasite yemewe na leta yakaswe, akaba yemewe, aho turi kukwereka igishushanyo mbonera cyaho cy'uko bagiye bakatamo site n'ibihemerewe n'amazu yemerewe kuhubakwa, muri kubibona imbere yacu, muragenda mureba ibyo turi kubereka. Ni ukuvuga ngo uturutse aha hantu turi kukwereka iyi site mu murenge wa Ngiryi n'umurenge wa Jabana mu kagari ka Ngiryi, ni ukuvuga ngo uturutse Nyacyonga kuhagera kuri moto ihakoresha iminota 10 gusa. Ikindi wamenya ni uko ari muri R1B ngira ngo murabibona. Ikindi ni uko bakoresha inote y'igihumbi, bishatse kuvuga ngo uramutse urikorera mu mujyi wa Kigali, kuva hano ugera mu mujyi wa Kigali ni amafaranga 1300 gusa. Murumva ko ari hafi. Ni ahantu umuntu aba akwiye kwanariza akareba ko yahakorera ibikorwa bye. Ni ahantu rwose hari kubonekamo ibibanza bya miliyoni 13 kuzamura bitewe n'uko ubyifuza. Ni ukuvuga ngo aha ni ahantu rwose ukwiye kuba waza ukahashora amafaranga, ibintu bikagenda neza cyane. Dore ni uku rero bimeze, ngira ngo ibyaho muri kubireba. Aha ni ku biro by'umudugudu tuhagaze, aho tugiye kubazanira ibibanza rero bihagaze miliyoni 13, ukaba waza tukahaguha ikibanza rwose giteye borune, kimeze neza, cyujuje bya byangombwa buri wese aba yifuza. Mbese iyo uhagaze kuri aka kagari uba witegeye umujyi wa Kigali, stade uba uri kuyireba imbere yawe. Mbese umujyi uba uri kuwureba imbere yawe, ahantu hafite viyu nziza buri wese yakwifuza gutura. Ni agace keza rwose kandi gatekanye, mubona yuko kari gutera imbere umunsi ku wundi. Ni ahantu hadakwiye kubacika tugiye kubazanira. Murakoze rero, turabashimiye. Muduhamagare, nimero zacu ni 0789903286. Izo nomero tubonekeraho, mukajya muduhamagara tukabafasha kuri izi mari ziri i Ngiryi.